الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. شيماني كوزو بيوزيني بيا الله سبحانه وتعالى مهور الله موزيني بابازي نبي جيري كمغابا واتشو محمد صلى الله عليه وسلم ومغابا وابو هامبري نابو هايوما umukunzi wacu ndetse bigere no ku muryango we n'abasahaba be n'abakurikiye inzira nziza yatuzaniye n'abazayikurikirageza ku munsi w'imperuka. Ilahi, ku bw'impuhwe n'imbabazi zawe turagusaba yuko natwe dushyira muri abo bavandimwe. Dukomeze isomo ryacu ryerekeye amateka ya rasulu sallallahu alayhi wasallam. Ageze Madina arimo gushaka kubaka igihugu cya kiyisilamu, leta ya kiyisilamu. Yabanje kugarura no kunga Abausi n'Abakhazraji, yubatse ubuvandimwe bunakomeye cyane hagati ya Muhajiruna na Ansar, ndetse agiranye amasezerano n'Abayahudi bari batuye aho ngaho mu mujyi wa Madina. Bafite uburenganzira ku myemerere yabo, ariko bafite gufatanya na Rasulu sallallahu alayhi wa sallam n'Abayisilamu mu gutanga uburinzi ku mujyi wa Madina ndetse n'igihugu cya Madina. Uyu munsi ndashaka tuganire turebe ko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yitaye cyane cyane kuri bino bibazo. Byari ngombwa ko bibanza gushakirwa umuti kugira ngo nyine habeho amahoro, habeho umutekano, habeho ubwuzuzanye muri kino gihugu gishyashya n'iyi leta nshyashya. Ariko twibukiranye yuko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yapfakaye mu mwaka wa cumi guhera igihe yari yaraherewe ubutumwa. Muribuka ko uwo mwaka ari nawo mwaka se wabo Abu Talib yapfiriyemo, agapfa atabaye umuyisilamu. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam akagira agahinda kabiri, rimwe kubera yuko abuze se wabo, wari inkingi ye, wari umusingi yahagazeho wamurengeraga mu buryo ubwo ari bwo bwose, ariko noneho no kuba avuye mu buzima bwa hano ku isi atemeye inzira umuhungu wabo sallallahu alayhi wa sallam yari yazanye, kandi ariyo yamukiza ku munsi w'imperuka. Uwo mwaka rero wiswe umwaka w'agahinda kubera yuko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yapfushijemo umugore we yakundaga cyane n'umugore amukunda cyane, nyina w'abana be, kandi nyirakuru w'abuzukuru be, akanapfusha se wabo Abu Talib. Byatumye nitoteza bamukoreraga sallallahu alayhi wa sallam ryongera umurava, bigatuma ari nabwo Allah subhanahu wa ta'ala yamubwiraga yuko yamuteguriraga ko rimwe azava muri uwo mujyi wa Maka akajya ahandi aho azaba yisanzuye mu gukwirakwiza ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala, hakaba harabaye Madina. Icyo nshaka kuvuga ahangaha ni uko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yamaze iyo myaka itatu yose. Umwaka wa cumi warahise, amaze gupfushamo umugore we, wa cumi n'umwe, wa cumi na kabiri, wa cumi na gatatu, hanyuma arimuka ajya Madina naho abanza kwita kuri ibyo bibazo twari tumaze kuvuga mu kanya, bireba igihugu, bireba kure, bireba imbaga nyamwinshi. Hanyuma rero Rasulu sallallahu alayhi wa sallam abona kongera gushaka kwitekerezaho nk'umuntu, ariko nabwo ni wahi, nabwo ni ubutumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala
rwaje bumwerekereza aho agomba kwerekera. Ubu rero nibwo Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yabonye umwanya wo kongera kurongora undi mugore, akaba rero inshuti ye Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu yarahisemo kumushyingira umukobwa we Aisha radiyallahu anha. Uyu nguyu akaba Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaramurongoye muri uwo mwaka wa mbere bakigera Madina, cyangwa se umwaka ujya kurangira bigana mu mwaka wa kabiri, ariko ni muri ibyo bihe bya mbere. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam akimara kugera Madina nibwo Abubakar Siddiq radiyallahu anhu n'ubundi yari yaramumwijeje ko azamumushyingira bakiri i Maka, kuko yabonaga Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ariho nta mugore, akabona ko wenda ubuzima butamworohera. Ariko noneho Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ntabwo yashoboraga kurongora atabibahaye mu ruhushya na Allah subhanahu wa ta'ala. Yarakomeje abaho nta mugore kugeza icyo gihe rero tumaze kuvuga, arongora rero Aisha radiyallahu anha, amubera umugore kugeza igihe Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaje kuva muri buno buzima bwa hano ku isi apfuye, bakiri kumwe na Aisha radiyallahu anha umugore we. Ariko si wowe wenyine Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yarongoye, wenda si muri uwo mwaka ariko mu bihe byakurikiyeho Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yarongoye n'abandi bagore, ku buryo yaje kugeraho yitaba Allah subhanahu wa ta'ala ngira ngo afite abagore icyenda. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam rero abo bose nabo ntabwo yabarongoraga kubera yuko ari icyifuzo cye, ahubwo nabyo byabaga ari ubutumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala bifite icyo bishatse kuvuga mu myemerere ya kiyisilamu, icyo bishatse kuvuga ku butumwa Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yatangaga ndetse no ku murimo we w'ubutumwa. Icyo umuntu yakwibutsa gusa ni uko aba bagore ba Rasulu sallallahu alayhi wa sallam bose mu kuri bari bakuze, nta mutobe wari urimo, bari abapfakazi bose, uretse Aisha radiyallahu anha niwe yarongoye atarigeze ashakwa n'undi mugabo. Ariko uhereye no kuri Khadija radiyallahu anha yarongoye we Rasulu ari n'umusore, yari umugore w'umupfakazi. N'abandi bose rero uko tubavuze niko byari bimeze, uretse Aisha radiyallahu anha niwe yarongoye akiri muto. Kandi bose ntabamubyariye abana uretse Khadija radiyallahu anha, bamubyariye abahungu n'abakobwa. Ariko noneho n'undi mugore we witwa Mariya Al-Qibtiya wakomokaga nyine muri Misiri, bivuga ko iriya Misiri bujya kera mu cyarabu yitaga Qibt, ariyo Igiputa wenda niko twabivuga mu Kinyarwanda, ibyo bita Egypt mu Cyongereza na Egypt mu Gifaransa, niryo zina ryayo bujya rya kera niko Misiri yitwaga. Uyu rero mu bihe byakurikiyeho Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yandikiye abategetsi n'abayobozi b'ibihugu bitandukanye, harimo n'uwayoboraga kiriya gihugu cya Egiputa. Amaze kubona ibaruwa ya Rasulu sallallahu alayhi wa sallam rero imuhamagarira ubuyisilamu, mu bisubizo yamuhaye harimo no kumwoherereza uwo mukobwa ati nakubere umugore. Nuko rero Mariya niko yitwaga, wenda ni Mariya bakunze guhimba na Kibutuya, mbese umunyamisirikazi niwe mu bagore ba Rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa kabiri washoboye kubyarira Rasulu sallallahu alayhi wa sallam umwana, amubyarira umuhungu witwa Ibrahim, ariko nawe utarabayeho igihe kirekire kuko ngira ngo afite umwaka cyangwa umwaka n'igice, bikaba kaba imyaka ibiri, nawe yaje kuva mu buzima bw'ahangaha ku isi.
Muri make rero isomo ryacu ry'uyu munsi ryarebaga ko Rasulu sallallahu alayhi wasallama yongeye asubira mu buzima bw'urugo, ashaka umugore wa mbere, ashaka n'abandi batandukanye. Ni irihe somo rero twakura, ni izihe nyigisho twakura mu somo rya none? Icya mbere ni uko Rasulu sallallahu alayhi wasallama inyungu rusange nizo zabanje kujya imbere, hanyuma rero inyungu noneho zirebana nawe, nubwo nazo ziri mu rwego rw'idini, ziri mu rwego rwa dawa, ziri mu rwego rw'ubutumwa, kuko adapfa kubikora gusa, ariko zikaza mu rwego rukurikiyeho rutangana n'ururiya rwa mbere. Akaba rero yarashatse abagore batandukanye. Icyo gihe Rasulu sallallahu alayhi wasallam amaze kugira n'imyaka mbese yimutse, ari mu mwaka we wa 53 ugana kuri 54, nawe yari amaze kuba umugabo w'igikwerere atakiri wa musore nyine ufite irari cyane ryerekeye ku bijyanye no kurongora. Isomo rya mbere dukuramo ririya tumaze kuvuga, irya kabiri ni uko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yari arimo gukura ku buryo irogora rye ritari rishingiye ku irari, ahubwo byari muri dawa, kandi ari Allah subhanahu wa ta'ala ubitegetse. Icya gatatu dukuramo, abayisilamu muri rusange bashobora kurongora kugeza ku bagore bane, bakaba bafite wenda icyarimwe, ariko ntawe ushobora kugira icyarimwe abagore barengeje bane. Ni umwe kugeza kuri bane, ntabwo rero warenza bane, ariko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yarabarengeje. Impamvu zabyo nazo zari iza dawa, kuko aba ngaba ntabwo ari abagore nk'abandi bagore, nk'uko Qur'ani yabivuze, ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa, ati yemwe bagore b'umuhanuzi ntabwo mumeze nk'abandi bagore, mwebwe mufite n'izindi nshingano, kuko muri mu nzu imanurirwamo Qur'ani, mu nzu irimo Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, n'inyigisho atangamo n'ingero atanga mu buzima mureba, maze mukaba mwakwigisha abandi bantu, baba abagore cyangwa abagabo. Nicyo gituma ndetse mu bamenyi mbasahaba kazi b'ibihangange, burya abagore ba Rasulu sallallahu alayhi wa sallam bari mu ba mbere, kuko bari bafite ubumenyi burusha, ndetse ntabwo ari abasahaba kazi gusa, ahubwo n'abasahaba benshi bazaga b'abagabo bazaga gufata ubumenyi ku bagore ba Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Iyo rero ni imwe mu mpamvu zatuma Rasulu sallallahu alayhi wa sallam arongora abagore barengeje bane, kubera yuko bari mu bakwirakwiza ubumenyi Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yagezaga ku bayisilamu, ariko rimwe na rimwe bwanabereye mu rugo rwe, ku buryo ari naho yabuboneye mu rugo rwe, ku buryo wenda kugira ngo bugere hanze bigombere ko n'abagore be Allah abishimira nabo bagira uruhare babigiramo. Irindi somo dukuramo ry'uko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam atarongoye aba bagore be bose ari irari, ni uko bose mu kuri bari n'abakuru, bamwe ari abapfakazi bafite abana 8, 10, abandi bari mu myaka 50, hafi 60, ari kubana nabo kugira ngo abahoze. Rimwe na rimwe abagabo baba baraguye ku rugamba, rimwe na rimwe bakennye cyane, ariko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ntanubwo yari umukene, bigatuma rero aho kugira ngo babe aho hanze batameze neza, bari mu buzima budashimishije, Rasulu sallallahu alayhi wa sallam akaba yabana nabo muri ubwo buryo. No kubana nawe byonyine ni icyubahiro kandi ni ishema kuri bo. Ikindi tubona ni uko kuba Rasulu sallallahu alayhi wa sallam abana be bose baragiye bitaba Imana, cyane cyane b'abahungu bakiri bato, hari isomo ririmo buriya, hari inyigisho dukuramo ni uko Allah subhanahu wa ta'ala yashatse gufunga umuryango w'abantu bashobora kuzashaka gufata umwana we w'umuhungu
bavuge ngo wenda ubutumwa bwari kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam burarangiye kubera ko atakiriho ariko bwimukiye ku mwana we n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Bavandimwe, ngira ngo turangirize hano isomo rya none, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadukomeza ku nzira ye, ko Allah subhanahu wa ta'ala yadukiza ibibazo byose bijyanye n'ubuzima bwa hano ku isi ndetse n'ubwa akhera, adukomeze ku murongo we. Allah subhanahu wa ta'ala igihugu cyacu agihe amahoro n'umutekano, abayobozi bacu bakomeze ku nzira nziza yo kutuyobora neza, Afurika n'isi yose Allah subhanahu wa ta'ala ihe amahoro n'umutekano, arinde isi na Afurika ibibazo byose bibangamira umudendezo w'abaturage, birimo ibyorezo, ibiza, ubukene, indwara n'ibindi byose. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.